Impamvu tutagize amakenga ni uko uwitwaga ngo ni komisiyoneri yari umuntu tuzi. Ntabwo wakeka ko umuntu musanzwe muziranye yakora ibintu nk'ibyo. Nafatiwe mu cyaha cyo kugurisha inzu itari iyanjye. Ndi hano kubera ko nafatiwe mu cyaha cyo kugurisha inzu itari iyanjye. Umushinga wateguwe n'uwitwa William. William abivuganaho n'uwitwa Mico Myiza. Mico Myiza nawe abigeza ku witwa Karihungu Benjamin. Noneho bansaba ko iyo nzu nayihagararira nka nyirayo. Bambwira ko bagomba gutegura ibikoresho byose harimo impapuro n'ibyangombwa. William yavuze ko umuntu ari uwe ari bumukure ku kibuye, ko babanye akaza azanye amafaranga yo kuyigura. Iyo nzu yabanje gusurwa na William, arayifotora aragenda yereka uwo mudamu wo ku kibuye. Uwo mudamu arayishima, maze kuyishima umudamu azana na mushiki wa William, baza mu modoka ya William bajya gusura inzu. Bavuye gusura inzu barampamagara bati inzu yawe twayishimye. Ndavuga nti yego. Bateze nangahe? Ni miliyoni 24. Bati uratugabanyiriza? Na William aravuga arambwira ati nta kibazo, mugabanyirize. Ndamugabanyiriza. Ubwo umudamu inzu amaze kwishima mugabanyirije, biba ngombwa ko duhura. Turahura, tumaze guhura turavugana, ambwira ko agiye gushaka amafaranga. Amafaranga aragenda arayashaka, amaze kuyashaka arayabura, abona miliyoni enye n'igice muri miliyoni 20 n'ibyiri twari twumvikanye. Noneho avuga kandi azagenda ayaduha ibice bice. Ubwo rero twafashwe tugiye gufata ya nyuma miliyoni 6 n'igice. Miliyoni 4,500,000. Hanyuma barongera baduha 5, ubwa gatatu baduha 5, hari hasigaye 6,500,000. Nyirayo ntago muzi, njye babinshyizemo nk'umuntu uzayihagararira kuko nibo bateguye ibintu byose. Nta n'ubwo iyo nzu nzahiri na nyirayo ntago muzi. Ni ukuvuga ngo njyewe bampagaritse nk'umuntu nyine uhagarariye iyo nzu, kubera ko bavuga ngo baracaka umuntu ufite imyaka iri mu kigero cya nyiri iyo nzu. Ni ukuvuga rero ngo ibintu byose nibo babipanze. Tumaze gufatwa nagerageje kuvugisha ukuri, subiza miliyoni 2 kandi nari namaze kuyakoresha kuyarya. N'abandi ngerageza kuberekana aho baherereye, nabo bagirayo bagarura. Muri make jyewe nkabasaba imbabazi, nkaba nemera n'uko nakumvikana na nyiri inzu mu mafaranga miliyoni 6 natwaye. Iyo miliyoni nayo tukavuga n'uko nayishaka, bakambabarira. Bamfashe ku itariki 5 ku Gisimenti i Remera. Yego. Mu mafaranga mwari kugurisha iyo nzu, wowe wari guhabwa angahe? Twari kugabana nta n'umwe uhenze undi. Abantu bangahe? Turi abantu 5. Ibi mubimazemo igihe kingana gite? Ibintu byo kugurisha inzu nibwo bwa mbere nari mbigiyemo. Aho iby'ubujura? Ubujura nabwo bwari ubwa kabiri. Nibwo bwa mbere utawe muri yombi? Oya, ubwa kabiri. Ubwa mbere byari byagenze gute? Ubwa mbere ni umuntu wavuye mu Bushinwa mugurisha izahabu mu Bugande, ngeze n'aha baramfata. Ingaruka z'ibi ngibi urazumva gute? Si n'iki n'abandi bantu bashobora kuba barimo ikintu? Ingaruka z'ibi rwose ni ikintu kibi cyane gikomeye. Ni ikintu nshishikariza buri wese kureka, ndetse nk'uko nabyemereye polisi nzabafasha kujya nshaka abantu nk'abo bakora ibyo
kubera ko bifite ingaruka mbi cyane. Icyizere William yatubwiraga ko umuntu ari uwa kure ari uwo ku kibuye aho bita zamubuga, atwumvisha ko rwose nta ngaruka izabaho, ko ari umuntu we nta kibazo tuzagira. Noneho nanjye ngwa mu mutego wo kumva ko umuntu ari uwa kure atazigera tubona, ndabyemera. Hanyuma iyo umuntu agurishije nk'inzu abafite ibyangombwa, mwe byari bimeze gute? Niba mwe mubifite mubibona mu buhe buryo? Ibyangombwa nyine byateguwe n'abateguye icyaha, igihe William niwe wabizanye, aza nyine yabipanze nk'umuntu wari uzi aho inzu iri wayisuye, azi ibintu byose byararangiye. Ngewe ikintu natanze ni ifoto yanjye gusa kugira ngo bayishyire ku byangombwa, noneho mbyiyitirire. Ariko ubundi ko numvise ibintu by'ubujura umaze igihe atari ugambiriye ufashwe, ibintu muhora muvuga byo gusaba imbabazi ngewe mbifata nk'aho ari ibintu muba murimo guhimba, ubundi ku mugani igihe umaze wiba wungutse iki mu by'ukuri? Nta kintu nungutse, iyi ni inshuro ya kabiri mara bino bintu. Gisimenti baraguhamagaye ubona abantu wenda wayoboye baraje baragufashe wagiye kwisanga ubona uwaduhaga amafaranga yarampamagaye, noneho tugenda nyine tugiye kuyafata, tuhageze dusanga hari inzego z'umutekano zitazita muri yombi. Tubwiye muri iryo tsinda ryanyu ntari abantu buri wese yari afite izihe nshingano, wowe wari bakubwiye kugira nyir'inzu, abandi bari barimo bari bafite izihe nshingano bakoraga iki? Inshingano yanjye yari kwitwa nyir'inzu, inshingano y'abandi bantu babiri yari iyo kwitwa abakomisiyoneri, noneho uwa gatatu yari yitwaga mubyara wanjye, uwa kane ari we master planner, ari we William yari mwene wabo n'ugura, yari ku ruhande rw'ugura. Murakoze nawe. Ndi hano nk'uwakorewe amakosa n'abariya bantu mwafashe. Mutijima William yari inshuti no mu rugo, hanyuma yaje nk'umuntu urangira inzu yo kugura hamwe n'abariya bandi bari abakomisiyoneri. Uwo twaguze inzu yitwaga Habana bashaka Emmanuel, niko ku byangombwa bye hari handitse. Twayisuye inshuro zirenze eshatu, hanyuma nibwo amasezerano yabaye aba mu izina rya Habana bashaka Emmanuel, ariyo twaguze. Avuga yuko afite ikibazo cy'umwana w'urwaye bashaka kujya kuvuza mu Buhinde, yari ari muri Faisal. Niyo mpamvu mu masezerano yo kwishyura twagiranye yavuze ko ashaka amafaranga cash kugira ngo abone uko ajya kwita ku mwana we. Nyuma nibwo ayo masezerano aba, njye ntabwo nari mpari kandi ninjye warahawe ububasha bwo gukora izo transaction, nibwo nagiye kureba iyo nzu. Ngezeyo nsanga ba nyirayo barahari, batwereka n'ibyangombwa by'inzu, nibwo twasanze ko binyuranye. Icyo gihe twari tumaze kumuha amafaranga hafi ya yose, ariko ku munsi wabanjirije hari ku cyumweru kuwa mbere nibwo nayo mfite kumuhereza yasigaye, nibwo twahise dusanga ko ibyangombwa bidahuye, tugeze ikirego muri RIB dutangira kumukurikirana. Ha fact nimwe ifatika yuko twari kumufata kuko ibyangombwa bye byari bihimbano, icyangombwa cy'ubutaka ari ibihimbano byose. Nibwo nimero yaje gucamo twemeranya ko duhura tukamwishyura, aho ngaho niho RIB yamufatiye hatangira kubakurikirana na bagenzi be. Muramaze kumuha amafaranga angana? Twe tumaze kumuha miliyoni 14 n'igice. Sigaye angana? Ari sigaye miliyoni 6, hanyuma inzu twavuze ko tuzayimuha nyuma ya mitasiyo. Hanyuma urebye agaciro k'iyo nzu n'amafaranga bari bahaye, wabonaga ari nk'ikintu natoraguye cyangwa mwabayibona? Urebye agaciro k'iyo nzu n'amafaranga ntabwo byari bihuye, ariko we yavuga ko impamvu ari uko yagize ikibazo cyihutirwa ko inzu yatayigurana ubuzima bw'umwana we. Nyir'inzu we nta sano bari bafitanye kuko yashaka kuyigurisha n'ubundi, ariko abakomisiyoneri bari babizi, niyo mpamvu bari bahaye uburenganzira umukozi kugira ngo abazaza baje kuyireba bazabahe uburenganzira bwo kwinjira. Ni gutyo twajyaga tuyinjiramo. Ariko ndagize Imana wajya we biragarutse imiburire nk'iyi ngiyi
Abanyarwanda nabagira inama yo kubanza ku mbere yuko bagura babanze bamenyane n'ubuyobozi bw'ibanze kuko nko ku cyangombwa ntago ari amakuru yose yari ariho nk'utugari twa imidugudu yari inyuranye hitwaga gisabaganga kandi ku cyangombwa aho hari handitseho ko ari umudugudu wa Kabeza banagira inama abanyarwanda ko babanza kuvugana n'ubuyobozi bw'ibanze bakamenya amakuru uko abo bantu baba muri uwo mudugudu kindi nabagiraho inama nuko bajya bishyura bakoresheje konti mu mabanki azwi kuko nk'iyo bijya kuba mu makonti azwi ntabwo uwo twari kwishyura nta konti yari afite impamvu tutagize amakenga ni uko uwitwaga ngo ni komisiyoneri yari umuntu tuzi ntabwo wakeka ko umuntu musanzwe muziranye yakora ibintu nk'ibyo aba bagabo ko ari batanu mumaze kubona bitwa Nsengiyumva Alphonse uruhare yari afite muri iki gikorwa cyo kugurisha inzu we yari yisenyera inzu niyo nzima Paul akaba ari muramu wa Nsengiyumva we akaba uruhare rwe ari nk'umuntu umutangabuhamya wagomba gusinya ku masezerano Mutijima Kadahwema William yari komisiyoneri akaba ari nawe wazanye umuguzi Mico Myiza Fulgence nawe ni komisiyoneri Karibuhungu Benjamin nawe akaba yaraje nk'umutangabuhamya aba bantu rero uko ari batanu bafashwe mu gikorwa cyo kugerageza kugurisha inzu itari yabo ubwo bari bakoze iryo tsinda ry'abagizi ba nabi bagagerageza kugurisha iyo nzu y'umuntu ubu rero bose bakaba bafashwe bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya Gikondo bakaba bakurikiranyweho ibyaha bine ari byo gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi ndetse no kujyamo bihanwa n'ingingo ya 224 kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya nayo ihanwa n'ingingo y'174 guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano ihanwa n'ingingo 276 hazamo n'ikindi cyaha cyo kwigana guhindura amafaranga cyangwa ibyitiranywa nayo nayo gihanwa n'ingingo 269 ibyo byaha babikoze nk'uko navuze igihe bageragezaga kugurisha inzu itari yabo aho bari bashatse kuyigurisha miliyoni zigera kuri 21 ariko mu by'ukuri agaciro k'inzu yo ari miliyoni 50 bamusabye kwishyura avance kugira ngo yerekane ko ashaka kugura inzu mu buryo rero bakoresha aba bantu cyane tugira ngo n'abantu basobanukirwe nk'uko nababwiye bakora itsinda ry'abantu umwe akaza yise nyir'inzu yamara kwita nyir'inzu hakaza abandi nabo bacura ibyangombwa kuko mu by'ukuri iyo ugiye kugurisha inzu itari yawe ugomba kugerageza kubishyira mu mazina yawe bashaka kubishyira mu mazina yabo hakaza n'abandi bafite role y'ubukomisiyoneri icyo gihe ntabwo ari buri nzu batoranya n'ubundi inzu yashakaga kugurishwa aho bashaka umuguzi ndetse bakagenda bagasura ya nzu bamara gusura ya nzu ushaka kugura iyashimye bakamubwira ati rero igiciro ni iki ngiki muri cya gihe cya discussion bumvikana hakaba haje undi muntu nawe wigize umuguzi kugira ngo yereke wa wundi wari ugiye kugura ko agiye kumutanga imari noneho bakamubwira ati ntureba n'uriya arayishaka ariko kuko rewe twavuganye mbere mu by'ukuri amasezerano niba wumva twayigura undi rero nawe kumva ko ari inzu abonye ari ku giciro gitoya agahita bakamusaba kwishyura ngo avance ngo andi asigaye bazayishyure igihe bazaba bagiye gukora mitasyo guhindura ibyangombwa icyo gihe rero abo bantu ntibongera kuboneka aba rero mu buryo bafashwe baje gufata andi mafaranga kuko bumvaga ko umuntu bagiye kugurisha ari umuntu ngo udasobanutse ariko inzego z'umutekano ziba ziri maso inzego z'ubutabera n'ubugenzacyaha ziba ziri maso icyo gihe twabaguye gitumo barafatwa akaba ari bwo mwababonye baje hano twaje kubereka noneho icyo tugira ngo abantu basobanukirwe uburyo dushaka
turagira ngo abantu bagira amakenga mu byukuri urebye uburyo babikora ibi byaha bishobora kuzahagarikwa igihe bishobora guhagarara igihe cyose abantu bamaze gusobanukirwa uburyo bakoramo uburyo babibamo icya mbere ugomba kugira amakenga ugashishoza ukamenya umuntu ukamenya amakuru y'ikintu giye kugura niba ari inzu cyangwa niba ari nisambu ukamenya niba itari mu ngwate cyangwa ukamenya na banyirayo n'amazina yabo ukajya kuko wowe nk'umukiriya wowe nk'umuguzi ubufite amafaranga n'ubu ufite ijambo rya nyuma ntabwo bagombye kugushushubikanya icya kabiri iyo umaze kumenya nibyo nzu banyirayo irimo ingwate ugomba kubaza ubuyobozi bw'ibanze ukamenya iby'iyo nzu amakuru yayo yose ukirinda ko bagushushubikanya kuko ibanga riba muri aba bantu ni ukugushushubikanya ntibatumutekereza ntibatumugisha n'abantu inama ntugire uwigisha inama icyo gihe rero muri ka kanya bakagufatirana iyo bagufatiranye muri ka kanya iyo ubashije kubigobotora aho ngaho ugisha inama ugashaka amakuru ariko igihe uvuye gusura inzu bakakumvisha ko hari undi muntu ugiye kuyigura ngo reka mbe nishyuye avance icyo gihe amafaranga yawe aragenda ikindi uburyo bwo kwishyura niba ugiye no kugura umuntu uje akubwira ati nyishyura kashe muri iki gihe ndetse nta nubwo byemewe mu rwego rwo kwirinda covid uvuga uti reka dukore back transfer nkishyurire kuri banki kuko niba uri umuntu ugiye kuretira amafaranga kuri banki hari imyirondoro ye asigaye ikintu kizakubwira ko bari abantu rero baba bashaka kukwiba baragushushubikanya wababwira kwishyura kubishyura kuri banki bank transfer ugasanga bibateje ikintu cyo kuba bagira igihunga ariko iyo babwiye ati ni bank transfer niba atari ibyo ntabyo bo bagushishikariza kashe so ibyo bintu rero abantu bagomba kujya bagira amakenga bakabyirinda ndetse mu buryo babyirindamo iyo bamaze kumenya ayo mayeri nta muntu wongera kubaca muri hume ikindi twavuga kuri aba bantu mwabonye ubu ni isubiracyaha ubu bane muri bo ni ubwa kane bafashwe bakurikiranyweho ibyaha bisa nk'ibi ngibi uwitwa Alphonse Nsengiyumva yakurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya muri 2016 akora imyaka ine ubu ngubu yari ari hanze none yasubiriye uyu nawe mico myiza fulgence kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya n'ubundi n'ibi byaha nk'ibi ngibi by'ubwesikoro byo kwiba abantu bakoresheje ayo mayeri yafunzwe muri 2017 afungwa imyaka itatu Karibuhungu Benjamin we yakurikiranywe ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge afungwa umwaka umwe uyu rero Mutijima Kadahwema William we icyaha cy'ubwicanyi ndetse n'ubuhemu ibyo byose byari bikiri muri investigation yagomba kuzitaba urukiko aba bantu rero murumva ko ni isubiracyaha ubwo ngubwo urukiko narwo rufite uko icyo bizashingiraho itegeko rivuga iki ari isubiracyaha itegeko icyo rivuga ubundi iyo bavuze isubiracyaha ku cyaha cy'ubugome nk'iki ngiki igihe cyose wakongera gukora icyaha bari subira cyaha ibyo rero biba ari impamvu nkomeza cyaha ishobora gutuma ibihano byawe byiyongera